imyitwarire y'abakozi b'Imana navuga ngo si bose ariko hari bamwe bari mu gutukisha izina ry'Uwiteka Imana kumva kese runaka ngo wataye umugore wataye umugore kandi ukajya gutereta kurambagiza undi usize abana hariya uburya unufata uruhande rumufata no kurundi ruhande n'abakristo shyashya kubera kubwiye impamvu hari abakristo bari mu guhekwa amapyisi ati yo myuka mibi indiho atambwira yuko kugira ngo ati nzabyare nzabone urubyaro ati nuko tugomba kubanza kuryamana nagukuraho imikasiro nkawukuraho imyako ariwo nigeze kwakira afite ikibazo kiteye gutya yaragiye agurisha televiziyo agurisha n'intebe zo mu nzu ubwo kandi ngo n'umukozi Imana uramubwiye ngo nabigurishe eh hanyuma noneho namara kubigurisha amuzanira ituro eh noneho akora ikosa abigurisha atabwiye umugabo we uko iyo minsi irindwi nzayimara ku musozi nimvaho nimvayo ngarutse ariko banzu nawe umpe izo miliyoni ebyiri mudamu amubeye n'ifura hari abantu bafite ikibazo uvuga ati mu by'ukuri nimba mbonye uwo muntu ujya kusengera iminsi irindwi kuko ari ku musozi yikoreye umutwaro wanjye nta kibazo ari yamwohereza amafaranga ari yamwohereza amaze kuyamwohereza ikintu cyabaye Reka ngushimire dukurikiye ku Isezerano TV nibyo agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe twishimira kubana nawe kandi twishimira kuba warahisemo Isezerano ntago rero turi bujye kureba umunsi turi kumwe na Prophet Bosco Prophet twatumaze iminsi ku Isezerano rwose ntakubona neza Imana ariko Imana ishimwe ko twongeye kubana na kandi ari amahoro urakoze cyane Evode ariko buriya hari igihe akeshi kunda nyine kudukoresha gutya ama interview nibiganiro bitandukanye byoboka amana abantu batakureba ariko bureka se nkubwira nk'abantu benda batakuzi uyu mugabo dukoresha mu byukuri ni imfura urakoze rimwe mu byukuri uzagiye gutya abantu bakubone ariko nange ndishimye kongera ugaruka hano suko mbanga yego ndabizi ntago mbanga pe Isezerano rwose TV ndabakunda ndabasengera ku Imana ishoboje amen kandi niringira Imana yuko isengesho rikora nishimiye rero kongera kugaruka hano Evode ndatekereza ko tugiye kugubwa neza yego profere kana muri tubanze nisengesho nkuko arubivuze uri Imana ikomeye uri Imana yo kwizerwa dore bugiye kwira umuntu atabasha gukora yobori intambwe zanjye we ngume mu mucyo wawe mama vuta mwitabaza mwami wanjye morenaka ubwo uzaza uzambonere kure mwami wanjye tuzajyane mwami Yesu uduha amavuta matabaza yacu ahure yuzuye cyifuzo mwami tuzamuye imbere yawe nuko amatabaza yacu yakuzura amavuta gukomotseho turagushimiye kubwo umwanya wongiye kuduha mwami Yesu ubwo tugiye kuba turahangaha kandi nzi yuko hari benshi bazakurikirana mu butumwa bwiza tugiye gutambutsa hano muri ikiganiro dukore hano ku Isezerano TV ndasaba kugira ngo mwami ikiganiro ntibizabe ibisanzwe ahubwo Kristo kizaza n'impinduka muri benshi kuko nta jambo ryo rimanukira ubusa ni mu izina rya Yesu Kristo size nizeye Imana shimwa amen profe muri iminsi ni rihe jambo rikuri ku mutima ize neza cyane turi no masengesho y'iminsi ijana na cumi n'umunani kandi turakomeje tugeze ku munsi wa 42 kandi tugiye tubona Imana ikorera muri aya masengesho by'umwihariko mu bintu biri kunezeza nko kubona nk'umuntu Evode aguhamagara atakubwira ko yaguze imodoka atakubwira ko yaguze ikibanza cyangwa se yabonye inzu ukumva umuntu muri aya masengesho turimo akubwira ngo profete ndagira ngo usengere ndeke ibyaha nakira agakiza ikintu kirakomeye cyane kiri mu bintu byagiye bikora ku mutima wanjye nk'umuntu ukumva araguhamagara akubwira ati kubwa aya masengesho ndashaka kwihana ndashaka kureka ibyaha by'agaciro gakomeye cyane biriya rero abantu bajya batekereza ko bidafite agaciro mu bwami bw'Imana ariko buriya birakomeye cyane kuko buriya iyo umunyabyaha umwe yihanye ngo mu ijuru impundu ziravuga
mwijuru impundu ziravuga abamarayika abakeruba abaserafi bizima bine ndetse n'Imana ubwayo iranezerwa kubwo uwo muntu wihanye rero ijambo warumbajije riri kumfasha muri iyi minsi ni ijambo riri mu gitabo cya Joshua ishe cyaho cya mbere n'umurongo wa gatandatu haravuga ngo ibiri muri iki gitabo abantu bakirebe ibibiliya iyi ni bibiliya ngo ibiri muri iki gitabo ngo ujye ubitekerezaho kumanywa na nijoro ngo nubitekerezaho kumanywa na nijoro ngo nibwo uzahirwa mu nzira zawe zose evode buriya hari bitabo abantu benshi bagiye bandika kandi nabyo ni byiza abantu bagenda babikura mu bwenge butandukanye ariko buriya ibitabo bindi ushobora kubisoma bikaguha information bikaguha makuru ariko iki gitabo kuba cyemera iki gitabo ushobora kugisoma kikaguha information ariko kikanaguha na transformation kikanakuzana n'impinduka rero muri chapter dusomye muri iri jambo nkubwiye riri kumfasha iki gice cya mbere cya Joshua n'umurongo wa gatandatu haravuga ngo ibiri muri iki gitabo ni bibiliya ngo ujye ubitekereza kumanywa na nijoro ngo umuntu uzakora icyo kintu ngo azahirwa mu nzira ze zose yego ba evode uzi neza ko hariho abantu bitwa ko bakijijwe batajya basoma kino gitabo yewe n'abakozi b'Imana badasoma iki gitabo mukozi Imana kumva yaza ahangaha kuri YouTube akumva yaza kuvuga ubutumwa ariko nyamara nta n'umunsi n'umwe afata ngo yicara asome iki gitabo uzigisha iki awukeneye kubwiriza uzababwira iki hari n'ubushobora kubwira agenda yigeze kuba ndi ahantu hamwe utukora umukozi batwa turi kumwe twari mu gihe cyo gusenga noneho narimo mbwiriza ndamubwira nifata yuri nsomira ahantu mubwiye gushaka Matayo yashatse Matayo yake Matayo yashatse nk'isaha yose noneho bigeze igihe nabwiye se Matayo wabuze igitabo cya Matayo wabuze ahari ariko mpakura isomo yuko abantu bakeneye kubwiriza abantu bakeneye kugaragara abantu bakeneye kubaka amazina yabo ariko mu byukuri ibiri muri iki gitabo ntabwo bakeneye kugira gute kubisoma rero ni ryo jambo riri mukumfasha mu gitabo cya Joshua cye cya mbere n'umurongo wa gatandatu ngo ibiri muri iki gitabo umuntu uzabitekerezaho kumanywa na nijoro agakoraho meditation akabimedita akabitekerezaho ngo azahirwa mu nzira ze zose tuve kuri bya bindi bona abantu bagiruganga birukanka ngo ahantu hari icyumba gishyushye ngo kirimo umuhanuzi runaka biriya nabyo ni byiza Imana yemera abahanuzi nange ndiwe ariko dore ubuhanuzi butavangiye n'ubu ibiri muri iki gitabo uzabyubahiriza akabisoma akabigenderamo ngo azahirwa mu nzira ze zose ubu rero muri amasengesho turimo dukora twebwe ndimo ndashikariza abantu gusoma bibiliya kuko nabonye yuko iki gitabo ugisomye ntabwo wayoba yego profe wenda reka tugaruke nyuma gato ubundi intego nyamukuru ya amasengesho ni iyi intego nyamukuru duhagaze mu ijambo ry'Imana kuko buriya gusenga ni kimwe ariko no gusengera mu ijambo ry'Imana ikindi Yesu Kristo yakoze amasengesho y'iminsi 40 ibi bintu turimo dukora ntabwo ari byo twadukanye ubu ngubu nimba Yesu yari Imana agasenga Bosco ni ntasenga bizagenda gute Evode n'udasenga bizagenda gute nagira ngo abantu dukurikije bamenye umumaro w'amasengesho umukristo wese ahava akagera ukwiriye gutura cyangwa se kuba mu buzima bwo gusenga kuko navuga ngo niyo nzira Imana dushyiriho kugira dusabane nayo rero intego duhagazemo duhagaze mu gitabo cyo guteya kwa kabiri mu ijambo riri mu gitabo cyo guteya kwa kabiri ibice byaho bibiri n'umurongo wa gatatu ni ijambo Imana yabwiye Abisirayeli ababwira ngo igihe mumaze muzenguruka uwo musozi kirahagije yego ngo ni mu cyamiki Imana yari yitegereje Abisirayeli ireba uburyo bamaze igihe kirekire bazenguruka umusozi wa Seyiri Imana irababwira ngo igihe mumaze muzenguruka uwo musozi kirahagije ni mu cyamiki ubu rero turi kubwira Imana kugira ngo muri iyi minsi igera ku 118 tuzayisoza
kumpera y'uyu mwaka wa 2021 wa 2021 turi kubwira Imana ati mana kura abantu ku misozi batinzeho yego harabari ku misozi bicariye ku misozi y'ibyaha iyo tuvuze imisozi suko wenda abantu harabumva ko ari imisozi y'ubukode bibazo gusa ariko hari n'umuntu utura ku misozi w'ibyaha ibyaha akeneye gukizwa ari bwe natangiye mvuga uburyo uwumva nk'umuntu akaguhamagara ati profete nsengera nkizwe nakira gakiza biri mu bintu biri mu kunezeza nkavuga ngo ntabwo turi kuruhira ubusa muri aya masengesho ntabwo turi kuruhira ubusa buriya evode igitangaza kiruta ibindi bitangaza nabonye kuva igihe ninjiriye muri umurimo w'Imana kiruta ibindi bitangaza igitangaza kiruta kuba umuntu yatunga indege igitangaza kiruta kuba umuntu yagendera muri V8 igitangaza kiruta kuba umuntu yatunga yatura mu nzu ya etage n'ugukizwa n'ugutunga Yesu amen Imana yibonye umunyabyaha umwe akijijwe mu ijuru impundu ziravuga noneho rero iyo uri umukozi w'Imana ukaba warabigize mu ruhare ukigisha nk'uwo muntu ukamubwira ubutumwa bwiza ukamwigisha nibya bindi jambo ry'Imana rivuga ngo harabazambara amakamba kuruta y'abandi nibyo buriya bamwe tuzagira mu ijuru abazarigeramo ariko inzego zaba zitandukanye niyo mpamvu n'abakozi Imana baharanire kuvuga ubutumwa buzuye bw'ukuri harakana ugeze gukomozaho ati hari abakozi b'Imana batajya banasoma ibibiliya ndashaka kuvuga tuvuge ku myitwarire y'abakozi b'Imana muri iki gihe ubona byifashe gute urakoze cyane Evode ni ikibazo rero buriya kinakomeye cyane abantu bakwiriye gukosora ubwo kandi abakwiriye kubikosora bariyumva sinjya nkunda akenshi iyo ndi hano kubitangazamakuru gutya gupointinga wenda amazina y'abantu simbikunda sinkunda kuvuga ku muntu gusa ndavuga muri rusange kuko burya amaso yacu arareba imyitwarire y'abakozi b'Imana navuga ngo si bose ariko hari bamwe barimo gutukisha izina ry'Uwiteka Imana mu buhe buryo uburyo butandukanye ndaguha nk'urugero dufate nk'icyo twahereyeho nk'umuntu ushobora kwikora akaza hano tuvuge ku Isezerano TV urumva akaba mu byukuri arashaka kugira ngo yakirwe amenyekane ariko mu byukuri wareba nibyo ari mu gutanga ugasanga ntabyo iburi y'abanyamakuru bamufite ibintu byinshi yego bamufite ibintu byinshi mubitse mugenda munareba mubona ko buryo Imana yabahaye amaso yo kureba so rero ibyo bintu ntagari byiza kuko urabyumva hari abadukurikiranye hariye iyo surambira ngo numukubita isaha hano yose cyangwa se minota runaka umuntu ugukurikiranye akaba nta kintu kizima cy'ubwami bw'Imana akuyemo inyungu ni iyi wiyubatse ku izina ryawe ariko mu bwami bw'Imana hakirimo ntihahandu uzasanga mu ijambo ry'Imana havuga ngo muzavuga ngo twahanuye mu izina ryawe ariko nitugera ngo imbere y'Imana Imana ivuge ngo nimwumve imbere mwabivumemwe kusi nigeze kubamenya twabwirije mu izina ryawe Imana ivuge ngo ntago nigeze kubamenya mwabivumemwe mwarabeshyaga mwubatse amazina yanyu kuruta uko mwubaka by'ubwami bwanjye rero nta haraba dafata umwanya ngo basome ijambo ry'Imana so ikindi Evode niba ijambo ry'Imana rivuga ngo turi nzane ko isomwa na bose ubundi umukozi w'Imana hari ibintu bimwe na bimwe ubukwiriye kwigomwa hari n'ahantu udakwiriye kuba wakwicara yego kubwo kugira ngo urinde icyo wamenye suko na utagenda ngo uenjoyinge nk'abandi ariko kuko uzi neza ko uriya mu pagani utarakira umwami Yesu nagusanga hari ahantu biraza kumubera intambamye yo kuba yakwakira gakiza ukabyirinda ndaguha nk'urugero hari umuntu inshuti yanjye ntakishijwe ariko ndi kumusengera kugira ngo Imana izamugendere buriya buri muntu wese agira igihe cye kandi siko kuba umuntu adakishijwe siko wahita uvuga ngo uramutakaje uramuritse oya ariko rimwe yigeze kumwumagara arambwira ati profete ndifuza kugira ngo dusangirire ahantu ndamubwira nti se dusangirire hehe ati ndashaka ndagukumbuye nyine kutuganira ariko ngo duhurire aha hantu ise hehe ndaza ariko ngeze ku muryango ndebye ahantu ngiye kwinjira nibuka icyo ndicyo
nibuka Kristo namenye ndavuga se mu byukuri nk'umuntu ushobora kunsanga mwaha hano kuko urumva buri abantu bari bigaragara cyane bari bigaragara ntabwo bareba ibiri mw'imbere iri mu mutima ndavuga rero urakoze kumpamagara kugira ngo ungurire akantu hano ungurire iyo fanta ariko ndabona iyi fanta ntayinywera hano ahubwo katwimura ibyicaro tugende tukikushaka kandi hano atse kibazo ni iki ntoya kubo bwa Kristo namenye ahantu ushobora kuhicara nkica ubutumwa bwiza abyumva rero hari bamwe mu bakozi b'Imana batarimo kwibuka iki kintu ko turi nzane ku isomwa na bose aho uri kumva makese atandukanye kumva nk'abantu umukozi w'Imana runaka sibyo kumva kese runaka ngo wataye umugore kandi ukajya gutereta kurambagiza undi usize abana hariya umukozi w'Imana usize abana hariya mwarabyaranye n'umugore hari nabimuka ivode akaba wenda yabaga nk'urugero mu ntara y'amajyaruguru akimuka kaza muri Kigali akimukira muri Kigali kuko azi neza ko abanyakigali batamuzi ariko buriya hari indirimbo twaririmbaga kera muri nibature ngo jisho ry'Imana rirabona nta nahamwe waryihishira amaso y'Imana arareba nta nahamwe wayihishira ngo ijisho ry'Imana rirareba rirareba nta hantu nahamwe waryihishira ushobora kwimuka ukavanga muri Kigali turi muri Kimironko niho turi ukava Kimironko ukajya wenda nka Busanza cyangwa Nyamirambo ukavuga uterekanye gukorera ibyaha nta muntu uri bumenye ariko buriya ijisho ry'Imana ryageze gute ryakubonye rero urugero ndi gutanga umukozi w'Imana ajya kujya gutereta kajya gutereta bundi bwa kabiri ukabeshya ngo nta mugore ufite kandi utaye umugore hariya n'abana urambwira ngo urica ubutumwa bwiza ejo wa wundi wagakishijwe bizamubera intambamye kuko azabona ko turi abesikoro niha handi binahera usanga abantu kujya kubona agiye muri comment ati mwamutubeshya aho ngaho mwamutubeshya mwa hari ibyo yabonye ibyo yabonye yagabura ntanduri ivugira ubusa ngo ku musozi harya ntanduri ivugira ubusa ku musozi hari ibintu runaka aba yabonye nubwo wenda harimo nababyagarava wenda bakagenda banabeshya babeshyira ko z'Imana bamwe nabamwe ariko buriya ntanduru ivugira ubusa ku musozi hari amakosa amwe namwe aba yabonye mu bitwa ko abakozi b'Imana batukisha izina ry'Uwiteka Imana kandi bikangiza umurimo w'Imana ku buryo twakagize abantu benshi bakizwa ndatangaho iki kintu ndavugira ijambo buriya Evode nukenera kugira ngo uhindure abandi uri umukozi w'Imana ugakenera kugira ngo uhindure abandi uzabanze uhinduke kuko iyo wahindutse guhindura abandi biroroha rero hari abakozi Imana benshi bakeneye kugira ngo bahindure abandi ariko bo batarahinduka kandi kugira ngo uhindure abandi utarahinduka biravunana cyane ahubwo se birashoboka profe ntibinashoboka wahindura se umuntu gute nawe utarahinduka urabwira umuntu ngo nareke ubusambanye nawe kigendera muri zose abadiyako niwe mu rusengero niwe wahinduye abagore bawe sibyo urabwira umuntu ngo nareke ubusinzi nareke inzoga ni wowe urara mu kabari kandi ku cyumweru ntutinye kuba wahagarara ku ruhimi ngo ubwirize sibyo urabwira umuntu ngo nareke kubeshya ni wowe mwesikoro ushobora kuza ukabwira Evode ati Evode ntiza miliyoni aho ngaho ejo kuwa mbere ndayigushakira ubwo nta naho uyifite utangiye guteka imiti utangiye kubeshya ijambo ry'Imana aravuga ngo yego yanyu ibe yego nawe yanyu ibe oya icyo udashoboye vuga oya icyo ushoboye vuga yego buriya rero Evode abantu bangu kuri nyamara ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo abantu banje nibamenye ukuri ko kuzaba abantu abantu bangu kuri ni isi turimo muri iyi minsi turimo ibi bihe turimo ubona ko abantu banze ukuri ntabwo abantu bagukeneye kukumva ahubwo abantu bakeneye ibinyoma nibyo bintu bari kugenda bimika mu mitima yabo ariko bihangane rwose mu by'ukuri bagaruke mu kuri so rero imyitwarire y'abakozi b'Imana ariko burya unufata uruhande rumwe ufata no kurundi ruhande n'abakristo shyashya kubera kubwiye impamvu hari abakristo bari mu guhekwa amapyisi ubwo bivuze ko bahekwa amapyisi biba bimeze bite hari abakristo bari mu guhekwa amapyisi muri ubu buryo
sinzi wenda abanyarwanda badukurikiranye mapyisi ni ikintu cyumvikana ijambo ryumvikana kuko bagucuritse bagucuritse uhagahetswe mu buryo bwiza ariko noneho baragucuritse so haraba Kristo rero bamwe nabamwe bari mu guheko mapyisi kubwo kuburiki bwo kubura rya jambo natangiriye mvuga ngo ibiri muri iki gitabo ngo gihora ubitekerezaho kumanywa na nijoro yego aho ba Kristo rero bari mu guheko mapyisi ntibafata umwanya ngo basome ibiri muri iki gitabo ntabwo iri jambo barisoma ahubwo bakeneye kugira ngo nimba yumvise ko profete Bosco ari mu bihe byo gusenga ahubwo akeneye kugira ngo yirukanke cyane ajye kumva ibyo profete Bosco amuhanurira yego nimba yumvise profete runaka ko ari mu bihe byo gusenga akene mbese abantu sinzi impamvu ntabwo abantu ntaga abakristo ntabwo bari mu gufata umwanya ngo bashaka imana ku giti cyabo ahubwo basigiye bumva ko imana bayibonera muri profete Bosco bayibonera muri runaka umukozi imana runaka ibyo nibyo turabyemera ko imana dushyizeho nk'abakozi b'imana kujya uduheshe abo dushumbye abo tuyoboye umugisha ibyo turabyemera kandi ni byiza ariko ni na byiza ko urwo rwego hagira abakristo barurenga kuko twagiye tubona ingero nyinshi z'abagiye bagwa mu bihe bya covid igihe wabaga umaze icyumweru ukwezi amezi abiri ntiwinjira mu rusengero pasiteri ntumubona abakristo benshi baraguye kubera ko insengero zirakinze kubera iki ababaga baratojwe kumva ko ibyiringiro byabo biri mu bapasiteri biri mu bahanuzi biri mu bavuga butumwa ahubwo ibyiringiro byabo bidakwiye kuba byajya mu mana abo baraguye ariko abubatse ibyiringiro byabo mu mana bagahagara muri rya jambo rivuga ngo hari umwubatsi waje yubaka inzu ku musenyi imvura iragwa irayigusha umuvurazo ahitembana ariko hari undi wubatse inzu ye ku rutare ngo umuvuraza ntiwayitembana rero abakristo nabo ndabavuga iki abakristo nabo bamwe na bamwe si bose bari mu guheko mapyisi kuko mu rugero no kwakira nk'umukristo umwe akakubwira ati giyewe ati ufite igikomere wamubaza ufite icyo gikomere wagikuye ati giye ufite igikomere cy'uko ati hari uwitwa ko ari umukozi w'imana runaka ati yarampamagaye atambwira yuko ati hari imyuka mibi ndiho ati iyo myuka mibi indiho atambwira yuko kugira ngo ati nzabyare nzabone urubyaro ati nuko tugomba kubanza kuryamana nkagukuraho imikasiro nkagukuraho imyako abyumva ati rwose ati kubera ko nari mfitiye icyizere uriya mukozi w'imana nagiye mubona abwiriza ubutumwa kuma YouTube ngenda mubona abwiriza ubutumwa no mu nsengero ati numva ntiyambeshya ati bigeze igihe turaryamana aho ngaho yes agusanze afite agahinda ariko uhashyira question mark uhashyira akabazo ni gute mu byukuri ko tunareke no kwinjira mu bintu by'imana cyane ku imana duhaye ubwenge ni gutuma nuri yo jipo ujya kwimanura gute uwo mupastor ukubwira ngo manduri jipo turyamane ngukuremo iyo mikasiro ngukuremo iyo myaku ngo nibwo uzabyara ibyo ni ibiki byo ni ibiki nubujiji bwo kudasoma ijambo ry'Imana ihandi rero uzasanga ajya kubona ukabona harabasambanywa muri ubwo buryo kandi bagasambanywa nabitwa ko ari abakozi b'Imana bakabasambanya hari n'ababiba abyumva ihe n'ababiba hari nabo twumvise umuntu kumva akamubwira ati gurisha inzu yawe imana iraguha umugisha uri umudamu ufite abana urubatse kandi ugasanga arubona nigeze kwakira afite ikibazo kiteye gutya yaragiye agurisha televiziyo agurisha n'intebe zo mu nzu ubwo kandi ngo ni umukozi imana uramubwiye ngo nabigurishe hanyuma noneho namara kubigurisha amuzanira ituro noneho akora ikosa abigurisha atabwiye umugabo we kandi umugabo w'uwo mudamu niwe wagize uruhare kugira ngo ibyo bintu bigire gute biboneka aho ngaho barasenye umugabo yahise amubwira ati sanga uwo mupasiteri ubwo niwe mugabo wawe bari usanga kuko wamwubashye kuruta uko wanyubaha nk'umutware wawe ubwo bujiji rero buri mu bakristo biraturuka mu bintu bibiri icya mbere biraturuka mu kudasoma ijambo ry'Imana icya kabiri biraturuka mu kudafata umwanya wo gusenga evode buri abakristo ntibasenga hari abakristo badasenga badasenga ahubwo bakenera gusengerwa bashaka gusengerwa ariko badashaka gusenga
ibyo hari umuntu derutse kubiganiraho ngira ngo nubuhamya abantu bari bamaye bavuga ngo hari abantu bagira abantu babasengera ariko batajya bagira umwanya wo gusenga akaba ati profete Bosco niko kazi agomba kujya nsengera nanye nkamuhitura ariko ngiye nta mwanya wo kwisengera reka nkubwira ikintu kimwe kirasekeje ariko kirimo inyigisho hari umuntu umwe w'Imana yagize atya ahamagara umuntu wo hanze ari mu anamu diaspora aramuhamagara amubwira ati rero giyewe ngiye kuzamuka umusozi umusozi kandi ndawumaraho iminsi irindwi hanyuma nyandikira ibyifuzo byawe byose nge kugusengera ariko kugira ngo nzamukure umusozi urabanza ugire gute ohereza amafaranga amushyiraho n'igiciro aramubwira ati banza utereke miliyoni 2 hano kuko iyo minsi irindwi nzayimara ku musozi nimvaho nimvayo ngarutse ariko banza na umpe izo miliyoni 2 mudamu amubera ifura arayamu hari abantu bafite ikibazo uvuga ati mu byukuri nimba mbonye uwo muntu ujya kusengera iminsi irindwi kuko ari ku musozi yikoreye umutwaro wanjye nta kibazo arayamwohereza amafaranga arayamwohereza amaze kuyamwohereza ikintu cyabaye uwo mugabo arangije ku munsi yagomba kujyaho kujya kuzamuka uwo musozi aragenda asohokana abana be n'umugore we baramanuka bigira ku gisenyi hariya bajya ku mazi no kwa kundi ijambo ry'Imana ravuga ngo urabikora ukagira ngo mpwanye nawe ngo hari igihe nzabishyira ku mugaragaro araposting noneho araposting yibereye ku mazi n'umugore we n'abana umugore ngo arebe kuri status ya wundi wagiye kumusengera abona hariho amafoto abigiraho ikibazo umugabo atashye bavuye ku gisenyi ageze iwe mu rugo icyabaye niki abwira abana buri abana ari n'abana beza abana buriya ntabwo wabitse ibanga abwira abana arababwira ati ntihagire umuntu wahamagara telefone yanjye mubwire ko dadi ari ku musozi yagiye gusenga umugore arahamagara wa mugore watanze bya byifuzo kugira ngo ajye kumusengera arahamagara telefone ubwo umugabo yavuniye mu rufunguzo araryamye umwana bafashe telefone arayitaba umwana yitabye telefone wa mudamu aramubaza ati se ko ari wowe bite papa wari he ati dada araryamye arisinziriye ati yatubwiye ngo ntihagire umuntu uhamagara amubwire yuko ari ku musozi ari mwahamagara Imana ubwo urumva rero urwo ni urugero rwa ni ikintu cyabayeho uwo muntu naramwakiriye ari mwambwira agahinda afite atungwa ati nazinutwe ikintu cyitwa umukozi w'Imana ati pu baragatsindwa abavumu bivumo iteye ubwoba nibwo yambwiye ibyo bintu ariko urumva ko uwo muntu kwanga abakozi b'Imana urumva ko afite ishingiro afite ikintu giri kwimutera ariko nawe mugarutseho ngarutse kuri uwo muntu ku rundi ruhande nibwabujije twavuze bwo kudasoma iki ijambo ry'Imana bakristo mudukurikiranye hano ku Isezerano TV iyi nama tuyitange mu byukuri muyumve iyo witoje gusoma ijambo ry'Imana kuritekerezaho umunsi ku wundi bizagufasha kuba bago wakwirinda kuba guheka amapyisi bitabaye ibyo bazaguheka amapyisi kandi abaguheka amapyisi barahari bazakurya amafaranga bazakusambanya bazagukorera ibintu bibi ariko icy'ingenzi wakwitoza nuko wakubaka ku rutare kandi urwo rutare ni inde ni Yesu Kristo.